ntabwo nasinya. Aho kugira nsinye nakurura pandagari nkajya gukora uburoko. Muze sinya navuze ngo sinya. Asike. Bisi. Nari nabivuze. Yanze gusinya. Nari nabivuze. Mwari mubiziranyeho. Ko buri wese kandi karuwete. Ni umupangu mufitanye nabyumva ute nabyumva. Nise ngiye mpanga n'abantu babiri. Nabyashira. Aranzengereje. Urabona ibintu nkoreye? Winkora apana. Urabona ibintu nkoreye? Gusa ibintu ugenda uko uzabyicuza. Ako shiringiye unandenganye. Kari wowe twapanze. Uyu musaza napangiye he nawe? Waciye umujya guhuza. Kandi twirirwanye muri uru rugo. Imbuga nkoranyambaga zimaze iki? Mada. Ndakuzi. Ibyo wankoreye ni byinshi. Ariko shiringiye. Winkoraho ndakwiyama. Shiringiye. Apana. Sheri wanyumva ndakwingenza. Twirirwanye hano, urabizi neza ko phone yanjye yazimye. Kwanza uzi ko na Deusi iyi si yanjye ni wayikoresha. Niriwe nyifite se? Nise Sheri hano aba nimero ya muzehe. Kuyifata mu mutwe bisaba iki ariko wagikoresha ubwo. Buryo nanjye afata nimero y'umusaza mu mutwe koko. Kumufata mu mayongo se muko. Nako mada. Urumva gufata nimero mu mutwe byakunanira. Usurambabaza. Erega Sheri nawe urabizi neza urana umuntu mukuru, ni umuntu ugomba kwifatira umwanzuro. Kuba yanze gusinya na ruhari nawe bigize erega Sheri nawe urabizi ko nanjye ngukunda. Erega winangiye koko. Sheri kuri nta kintu navuganyeho nawe. Ese nk'ubu ndamutse menye ko ari ikintu mwapanganye. Wambwira ngo iki? Sheri. Umva nge nagutaba muri uru rugo ndamutse mbimenye. Ibintu wankoreye ni byinshi. Ni byinshi kandi birahagije. It's enough. Kwirwa urenzaho ibindi. Sheri. Ngiye ninjye ubikwisizanye nuramuka umenye ko ngiye napanganye nawe ibi byose baye kari kuri gahunda yanjye nawe. Ikibazo uzamwibusha. Nzagukora ibyo cyane. Wansezeranye. I promise. Exactly voilà. Wasinya. Sheri nabikora ku bwawe rega ndagukunda. Okay ngambwira buri kimwe ku basore mbona hano ngo baje kundeba wasanga nabyo ari ikindi kiba kibaherekeje. Ahubwo wowe ni hari n'ikindi utanazi. Sigaye uramushita bari gukurura muri uru. Umwe wa undi muremure w'inzobe uteretse umusatsi ukunda kuza hano. Nawe uzabe. Ndamye. Urani inshuti yanjye uraho ni inshuti yanjye n'iki magana. Naso ni so yarakwibyariye. Ariko bigukora ko yakubyaye. Inshuti mukanje. Ako kantu ubujombyemo nanjye kankuza hano. Ndagira ngo nkumenyeshe ko inshuti yawe ari inda yawe nanjye mugurawe n'umwana wawe. Yose naho ageze ukuntu ukabona ashaka kwinjira ukuntu. Ufite utuntu twirari agashaka kumpobera ngangumane. Ibyo byose bikora ko nahari. Ashiri nawe iyo hari urabibona. Nyine wiyengera ngo ni ubucuti busanzwe mbona ibintu sinzi nyine. Nyine uko narabuze ko mbikubwira ariko ngiye nyine aranzengereje pe. Nawe uranzengereje. Gusa nyine reka birangire. Nawe ndaje ndebane nawe. Ubu buri kimwe kikwerekeye wongeye kukimenya. Abone ibyanjye bitazoro. Suko kuyi musaza ubundi wazansenyera kugeza ryari. Abona umugabo yarakaye nshatse nabiva. Ngiye kumureba mu nzu ndabona yinjiye yarakaye. Cyangwa kandi n'induzi zituraho inzugi. Nanije kureba Deusi ngo tujye mu mujyi. Umujyi se kandi mu bikinono uko nawe umwana wanjye ugiye kumugira ikiraro. Ntabwo ari ukumugira ikiraro tugiye mu butembere. Mu butembere. Mwazagejeje se byibura mukagerayo na mukanagwayo. Nabonye cyagiye mu mujyi gisangaye n'umushake mugume. Munarare. Numva uvuga nabi. Umusore. Sawa musirika. Ni muri babandi. Oya uyu ngo yaraje kureba wese.
waruje kureba Deus. Yego. Deus arimo ra. Nzi yo. Yo? Yagiye mu mujyi. Umwana wanjye murapfiki. Ngo yohoheye, uziko natabyumvise. Twika n'umwami wazo ndamutwika ahubwo mubonye namucaniramo ziranzahaje bagira ngo ni indogano hanze kabire Meze bite papa? Se kucanye mwisafuri imeze gutya kusigaye ugira umwanda. Ni amazi nari ncanye n'ubundi se. Nose amazi naho kumaza iki? Imeri zanzengereje ntabwo ndi gusinzira. Ngo rero ubwo gahiye haguruka uva aho hantu. Ndazimenamo amazi ariko bivaho ngaho n'ubundi ganahiye. Kambe ngujimije n'ubundi. Ndaje nkwereke. Kambe nyaterura. Tuba twicaye hariya. Ku ishuri byagendaga mwa. Nta kibazo amasomo agenze neza nanatsinze gusa nyine biba bigoranye ariko narumvishe muri iriya minsi abanyeshuri bari kumbwira ngo usigaye uri kurangara. Reka njye ntabwo ibyo njya mbikora ariko barabeshya abanyeshuri ari amazi adahororomba nadatwitse ziranya amazi. Nanjye kamenigiriye no mu nzu. Komere cyane. Umeze ute se? Umeze ute? Meze neza. Icara aha. Mwari mumeze ute se ko tutari kubamenya? Muzehe rero. Twari tumeze neza ariko ndi mushya muri quartier zina ahangaha. Urebye nyine ndi inshuti y'umuhungu wawe Rahimu. Rahimu. Ndi inshuti ye ubwo nyine ngeze navuba ntago ndamenyera abantu binaha. Ariko nyine kora turi inshuti nyine nayo nje kumureba. Ni byiza ujye uratemberamo. Ureba abantu mumenyerane. Naje kumenyera rero kuri papa we bitewe n'ukuntu ari inshuti yanjye ndavuga ati niba umuhungu ari inshuti yanjye na se yawe inshuti yanjye. Ni ngeso rwose. Mwari mumeze mutese? Twari turaho. Aha, urumva ari byiza cyane rwose. Ubwo nanjye nsanze rero nari maze akanya ncanye nuza amazi. Imeri zanzengereje. Imeri ni ibiki? Ubusimba buzaga mu nzu bumeze nk'inuza bw'umuhondo. Iyo kishe kabaga kari kunuka nk'ino. Ubwo ni nk'ubunyamaswa. Binuka nk'ubunyamaswa. Karanuka cyane. Nari ndi gucana amazi umwami wazo uyu munsi ndamutwika. Waje kumubona se? Ndasukamo ariko nawe ndamutwika. Nta kibazo ubwo nyine niba wamubonye. Ubwo nyine nizere ko rarandurana nawe numara kumwica iyo umwami apfuye burya n'abaturage biba birage. Ndamutwika ngo nari maze iminsi natari gusinzira. Wenda nimutwika ndabona agahenge. Uyu munsi urasinzira. Rero muzehe njyewe nyine nanje kukwisuhuriza ubwo kambe nsubiye ku kazi nta kibazo. Nta kibazo tuzaba tuganira. Ubwo nzagaruka nta kibazo. Nta kibazo hano ni mu rugo. Ubwo nahabonye. Waraye mwiriwe.
we Rahim. Mwire. Mbese ni wowe ako nta nubwo twari duherukanye n'uko Mwire cyane Rahim. ndakomeye amakuru se madame ndahano suza umushyitsi na madamu twari Ndabona yarabaye ni hoho disanga bobo. Erega buriya iyo dufite mujya mugira nari muzana gatebe twicaye yego cyabiragenda nta kibazo rwose barikiye nari bitutse tukavuga ayaya mada hano se nawe ube kariza umushyitsi ayi twaraburanye akazi kabaye kenshi nawe waragiye urabura naragenda abura bitewe no gukumburana cyane nyine nagize gutya mba ndaje nanyuze no kwa muzehe nasanze rero twaganiyeho nyine wanyuze kwa papa nanyuzeyo namusanze ndabona madamu wawe nawe rero kuvuze muzehe nkabona urahindutse nta kibazo ni muzehe wanjye nta kibazo Rahim karame madamu wese ko muratishimiye madamu ariko tumeranye neza nta kibazo twari turyamye wasanga bararaye mwari muri saa sita nyine ariko nawe uri umuntu mukuru mata wamutekeye agaceri se ko mba mbona uyu muhungu wanjye akunda agaceri buriya ubyihanganira abantu b'inshuti akunda agaceri ni ukuvuga uno muhungu akunda agaceri ngenda muzi cyane twarabanye reka mbikoreshe ariko uretse gato kanze kamanzi ngera hano haragura ubumuganiza aho gakenda wewe gerayo nta kibazo abaranganiza nta kibazo ndamurahiye umeze neza ndabona umeze neza pe warahindutse wabaye mwiza ni ibisanzwe ariko mfite umugabo unyitaho buri kimwe cyose ntacyatuma mbaye ntakeye n'abandi ntashima ariko gusa Rahim agufashe neza ibyo nyine bihirwa na bake hari nanjye ninza kugira nkazana umugore hari nzamubwira andangira ibyo akoresha kugira ngo nanjye umugore wanjye ase neza nkawe nawe nuza n'umugore nyine ni inshingano zawe na sheri ni inshingano zo kugira ngo ajye amfata neza kandi mba naranyuzwe na kimwe nyine nibyo nakubwiraga iyo umuntu agize urugo aba hari ibyo yirengagiza kandi rega gusa neza ko umugore bigaragaza umugabo mwiza cyane rwose nanjye ndabyemera kuko biranagaragara rero ngareka njye utwo ntunganya mu nzu narebe nta kibazo ko mbona madamu yaguteranye oya twaganiriye ntabwo nizeyo nanjye ucunguje uburyo umwete rwose ahubwo yuko nyine mbonye madamu yagusize irungu ntabwo ryakwishe se ntabwo yaryamishe morale iracyari nk'iya kera njye murana morale rwose njye ni ukuvuga ngo mba ndi kuri gahunda 5 kwa 5 cyane rwose biranagaragara ni imvugo z'abasirimu b'iki gihe mba ndi kuri gahunda madamu wawe yanganirije nta kibazo pe madamu nawe ajya aganira cyane numvisha ari umuntu uzi kuganira rwose nta kibazo cye madamu wanjye agwa neza nta kibazo pe ahubwo nanjye ninza kuzana ubugwari nzaza tubigireho namwe muduhe ku nyine nawe urakuze zana umugore nanjye ndakuze guhura amaze kugera mu myaka 32 aba yagiye nyine abari gusatira urupfu niko njya numva bavuga bakira ntago ari urupfu abari kurusatira nyine ariko buriya kimwe nubwo hari igihe twamara n'imyaka 200 ku myaka 32 mfite urumva ndacyaba 170 n'ibindi oya ho yarakuze gatsindwe 32 burya mambona uyirenge neza twabyirukanye ufite 35 mfite nose nkurusha imyaka 3 ariko nyine wenda nuko ngiye mfite akazi mbayeho neza ariko nyine c'est ça ubundi baravuga ati voilà exactly umvishe nanjye nyine nagezemo nyine ubwo ari igihe byanga madame ubusese uri kugendera ndi kwihuta nsiye ku kazi nuko nabikoze ngo mbasuhuze se madame agaceri kahira madamu mo bebe mbe hano agaceri se kahiye wapishije nayo ariko nyine karakura gatoya bigiye nyine yakwiruta ngagiye ku kazi baramuhamagaye nta kibazo twavugana ukagaruka nta kibazo niba nta kintu gutwaye nyine cyangwa se hari uretseho gato banza urye oya ntago narikaho gatoya ndi kwiruka cyane ahubwo reka mbasezeye nta kibazo ko nkurenze ntabwo uvana ariko reba wabyute mu gitondo uragenda mu kanya warugiye none ngo shiri ni ukumurenza irembo ndamugeza arane ntabwo nsiga turajyana
kandi kumurenza irembo utamusezeye Madamu akira. Erega ibyishimo wabaye. Madamu Rahimu rwose. Ntabwo nakibuka abandi ariko wanjye. kaze murenze irembo Tuzagaruka nta kibazo. Mwiriwe. Yirirwa na mapfi. Wamapfi ibintu wankoreye ujya kunteranya. Iyo mufata nari guhita muhombanya yo karindagiye. N'ibintu yankoreye akajya kunteranya ku muhungu wajya akambesha ngo nawe uriyo kandi ari. Bakaba bari bagiye kunsinyisha isambu nkayitwara bakayijyana. Nzamuha nyina nzamuhombanya. Meze neza. Nabize. Ubahe. Rahimu na musaza wanjye papa wanjye mu bizaza. None se mwisanga kandi. Nta kibazo. Basigira ndebe gukora himari. Ngo ndabigukorera. Mwiriwe. bite byanyu Meze neza. sister Nyine hari umuhungu ahagaze hariya hirya araje yari yantumye ngo nze ndebe nimba uriye. Ngende babwira nti umuhungu umusore cyangwa ni umugabo aracyari umusore nyine. Mbese nyine arakubwiye ngo uzurebe kondi ngiye kondi niho yari ashaka. noneho genda umubwire urumva genda umubwire ko natariyo umubwire ko ari madamu uri nta kibazo. genda umubwire ko nta kibazo k'abasore b'iki gihe kandi nawe araje ndaje ndebane nawe